Kimwe mu binyabuzima bidasanzwe bigaragara kuri iyi si harimo n'uyu muserebanyi. Ni umuserebanya abashakashatsi babuze uko bita maze bawitirira Yesu kubera ko ibitangaza ukora nta wundi muntu wigeze ubikora mu mateka y'isi uretse Yesu nk'uko bigaragara muri Bibiliya. Witwa Jesus Lizard cyangwa Jesus Christ Lizard. Uyu muserebanyi abahanga bawise gutya kubera ubushobozi ufite budasanzwe bwo kugendera hejuru y'amazi, uhonyoraho, uhagaze kandi utera intambwe nk'iz'umuntu. Uyu muserebanyi uboneka cyane muri Amerika yo hagati ndetse n'iy'amajyepfo, mu mashyamba y'ibihugu nka Costa Rica, Nicaragua, Panama, Colombia, Venezuela ndetse na Florida y'amajyepfo, hafi y'inyanja za Atlantique na Pacifique. Uyu muserebanyi kandi by'umwihariko ugaragara cyane mu ishyamba rinini ku isi, rikaba n'ibihaha by'isi kuko ritanga 20% bya oxygen yose ihumekwa mu isi, ni ishyamba rya Amazon. Uyu muserebanyi witirirwa Yesu kubera ko wo ndetse na Yesu ari byo biremwa byonyine byabashije kugendera hejuru y'amazi nta rindi koranabuhanga ryifashishijwe, ndetse na Petero wabigerageje yahise atangira kurohama. Ikindi gitangaje kuri iki kinyabuzima nuko nubwo ari umuserebanyi utabarirwa mu bikururanda, ahubwo barirwa mu cyiciro cy'indya byose, omnivore, nk'umuntu. Amafunguro y'umuserebanyi ni udusimba duto, indabo, amagi, inzoka, inyoni ndetse n'amafi. Aka kari agace kariwe ntibisanzwe. Muri ntibisanzwe uyu munsi twagarutse kuri Jesus Lizard cyangwa umuserebanyi witirirwa Yesu kubera ubushobozi ufite bwo kugendera hejuru y'amazi nk'uko Yesu yabikoze.